Shalom shalom bakunzi bacu ba Yacu TV online, tubahaye kaze kuri ya YouTube channel yanyu. Kaze na karibu, ngo Imana ikomeze ibagire neza, Imana ikomeze ibiteho. Kubameze neza Imana ishimwe, kubatameze neza Imana ibagire neza, Imana ikomeze ibiteho. Kibisanzwe ni umusore wanyu Bashima, niwe muri kumwe kandi kusanzwe bibagezaho. Uyu munsi nije, uyu munsi si Kadogo umuvandimwe ko dukora turi babiri, ariko uyu munsi nije wifuje kugira ibyo tuganiriye nk'abanyempano bo kuramya Imana no guhimbaza Imana. Uyu munsi ntituza kubatindira, shaka ko tuganira. Musanzwe iminsi mubona top 10 z'abaririmbyi, top 10 z'abamama bitandukanye, ariko uyu munsi twebwe dufite abakobwa 7 b'abanyempano bahagaze neza muri kino gihe. Bose bahagaze neza, ariko dufite 7 ubu nyine tuvuge bari kuri hit. Ni abakobwa bahagaze neza mu miririmbire yabo, bahagaze neza muri byose. Kuvuga abakobwa bari aha barimba mu gisagara, mwese murashoboye, ariko twagerageje guhinyanyura duhitamo abakobwa 7 bashobora guserukira abandi. Turaza guhera ku mwanya wa 7 tugenda tumanura. Imana ikomeze ibagire neza, kandi utarakanda subscribe nukuri ndakwinginze, reba aka kantu kari hepfo, akakera cyangwa ikirabura kanditseho sabone gatoya, uhita ukabona aka karaha, ukabone ugakandeho. Aka kantu uri kurubona ahangaha, aka karaha ugakandeho, ukandeho inzogera 2 zize kugira ngo tuze tubana buri gihe. Ntituza kubarambira, kugira ngo tuze kurikirana, wowe uri kukurikirana ukurikirane video yose, kugira ngo tugire ibyo twunguranye, aho turi buze gukosha ubashe kutubwira ati aha mwavuze kutariko, kugira tuzeze ubutaha tuzobikosore. Reka dutangire ku muririmbyi wacu ugira 7. Uwo nta wundi, umuririmbyi wacu ugira 7 ni umuririmbyi Gloria. Gloria ni umuririmbyi ukiri muto, ni umuririmbyi w'umunyempano, ni umukobwa uhagaze neza muri kino gihe. D'abord ni umukobwa witonze. Izo abantu bari kwadukurikirana muri commentaire zanyu zo tugenda tubona, kandi tukanishura tukaganira twese kugira ngo twunguranye ibitekerezo. Gloria ni umukobwa witonze cyambere, ni umukobwa uciye bugufi, ni umukobwa uvuga make kandi uvuga iyo biri ngombwa. Ni umukobwa w'umunyempano, ni umukobwa mwiza, ni umukobwa usenga Imana, ni umukobwa uhagaze neza muri kino gihe. Ndibaza abakurikirana media, abakurikirana imbuga nkoranyambaga murabibona. Ni umukobwa uri gutanga ama message mu bihugu zose, ni umukobwa uri kwamamaza ubutumwa bwiza, kuko Yesu yabwiye abigisha aravuga ngo mugende muvuge ijambo, mugire mu mahanga yose. Kuriya iyo uri kuririmbira ahangaha, ariko Gloria akaba araririmba ku mbuga zikagenda zikagera kure ku isi hose, aho batabasha kugeresha amaguru yabo, bakavuga amajwi yabo akagenda akagerayo. Ni umukobwa uhagaze neza muri kino gihe, ni umukobwa uri uhimbaza Imana nguko bikwiye, kandi ni umukobwa ubishoboye. Ibyo ndibaza mwese murabizi, nawe wa wundi urabizi kandi cyane. Ugira icyo umuvuzeho Gloria, Imana ibamugisha. Ku mwanya wa 6 turasanga umukobwa Aline. Aline ni umukobwa wo muri korali Umuco, mu ishengero rya Gilgal mu Kanyosha. Ni umukobwa w'umunyempano,
ni umukobwa ushaka Imana cyane cyane, ni umukobwa uriko ukora neza muri kino gihe. Nkuko nari mbivuze kuri Gloria, nawe amamedia ubu nyine barayafite, kabaramamaza ubutumwa uretse bwa gisagara cya Bujumbura, n'abakobwa ariko bagenda bamamaza ubutumwa ku isi hose. Imana ikomeze bagire neza, n'abantu nyine bakunzwe n'abatari n'abake, bakunzwe n'abantu batari bake, bafite hit. Imana ikomeze bagire neza, kandi hit ni nziza, hit yo muri Yesu. Imana ikomeze bagire neza, Imana ikomeze musige. Aline ni umukobwa w'umunyempano, ni umukobwa ufite ijwi pe, ufite ijwi pe, ni umukobwa ufite ijwi kabisa, uryumva wumva ko ari ijwi kabisa. Imana ikomeze mugire neza Aline, aho ari turamusuhuje cyane. Abakunzi ba Yacu Online TV turamuhaye ikaze Aline, kugira ngo azaza atubwire natwe amakuru y'ijuru cyane. Ku mwanya ugira gatanu turasanga umuririmbyi Chantal. Chantal ni umwana ukiri muto, ni umwana uje mu gisagara vuba, ariko ni umwana umaze kwigarurira imitima ya benshi. Ni umukobwa usengera muri Philadelphia Church, urima muri Mugeni wa Yesu Choir. Ni umukobwa ufite impano, ni umukobwa uhagaze neza, ni umukobwa uririmba neza, ni umukobwa umaze kwigarura mu gihe gito, umaze kwigarura imitima ya benshi. Ndazi nawe uramuzi kandi cyane, umubonye gake ariko uramuzi kandi azagufasha. Ugira ijambo rimwe umubwiye rimutera imbaraga, ijambo rituma adacika intege, kuko muri urugendo hari abazacana intege, ariko wowe muri commentaire ugira icyo umuvuzeho, ugira icyo umwatuyeho, kandi icyo umwatura kizamiwe mu izina rya Yesu. Ndizera ko bizaba ari cyiza, kuko akora imirimo myiza. Imana ikomeze mugire neza. Chantal ni umwana ukiri muto uhagaze neza, uri kuririmba neza, uri korera Imana neza mu gihe cye. Imana ikomeze imuhe umugisha. Ku mwanya wa 4 turahasanga umukobwa ukiri muto, umukobwa ufite impano, umukobwa ufite ijwi ryiza, umukobwa ushoboye muri make. Ni umukobwa ushoboye, uwo nta wundi ni Kentia. Kentia ni umukobwa mwamenye mwese, ni umukobwa uzi kuririmba pe, ni umwana ukiri muto. Mvuze umwana ukiri muto, ni umwana ukiri muto pe, ufite impano, ushoboye kuririmba cyane, kandi ushoboye kubikora. Hari ababishoboye ariko batabikora, hari ababizi batabikora, ariko Kentia ni umukobwa ubishoboye, ubizi kandi unabikora. Imana ikomeze imugire neza, Imana ikomeze imwagure, Imana ikomeze imusige amavuta. Ni umukobwa wo muri Kanani, muri Chorale Arche de Noé. Imana ikomeze imugire neza, Imana ikomeze imwagure cyane. Ku mwanya wa 3 turasanga umukobwa uzi kuririmba, ni umukobwa ufite amavuta, ni umukobwa ugira ijwi ryiza pe, agira ijwi, tubanze twitondaho. Ni umukobwa ufite ijwi ryiza. Ijwi ryiza ni bene irihe? Ni umukobwa ufite ijwi ryiza pe, afite ijwi azaririmba ukagira ngo ni ibintu zamaze gukorwa muri studio, kandi muri kumwe gutya. Uwo nta wundi ni Mutesi. Mutesi ni umukobwa uzi kuririmba pe, ni umukobwa uririmba neza, ni umukobwa utazuva kuri chat, ni umukobwa uzi kuririmba, umukobwa witonze, uciye bugufi, uvuga iyo biri ngombwa. Kandi ni umukobwa uri gukora neza muri kino gihe, afite n'amavideo mashasha kuri Mutesi TV, muhasimbira mukabibona. Hari ibikorwa ariko agenda akora byo guhimbaza Imana, mufatikanye nawe duhimbaza Imana, mwifatikanyije n'uwo mukobwa Mutesi, natwe ko turamukurikirana cyane, karahezagira imitima yacu. Kandi ndizera ko nawe nuza kuhasimbira uraza kugira icyo hakuye, uraza kunezerwa. Imana ikomeze ibagire neza, Imana ikomeze ibiteho cyane. Ku mwanya ugira 2 ni umwanya mwiza, ni umwanya tugomba kwitondaho, tukaganira, buri wese ukaza ugatuza. Nimba gutegera ikiganiro uri gukora akandi kantu, uwanze ureke iminota 2 tuvuge kuri uno mwanya wa 2. Uyu mwanya wa 2
ni umwanya mwiza, uri umukobwa mwiza, umukobwa ukiri muto, umukobwa uri hiti mu gisagara. Ni ukuvuga ngo buri muririmbyi wese uza gukurikirana kino kiganiro iyo akeneye umuntu uza kumubekingira niwe ahamagara wa mbere mu materaniro ayo yose agezemo. Uwo nta wundi ni umukobwa ukiri muto, ni Divine. Divine ni umukobwa w'umunyempano, vrema monshere, ndababwiye Divine ni umukobwa ufite impano, yaba ari ukurida ni umukobwa ubishoboye, kandi izo namwe murabihamya. Ijambo rimwe kuri Divine wankurikirana, ijambo rimwe gusa kuri Divine muri commentaire rimwe. Ni umukobwa ushoboye kubekinga, ni umukobwa ufite amavuta, ni umukobwa uri hiti hano mu gisagara cya Bujumbura, ni umukobwa ufite impano ukiri muto. Tumusengere cyane kugira ngo azagere kure mu myaka iri kwiza, azagere kure n'ubwo nyine amaze gufata ikirere cyiza. Imana ikomeze imwagure cyane, Imana ikomeze imugire neza cyane Divine. Kandi turiteguye ibikorwa yakoze muri no minsi, yakoze kuwa Mungu ibikorwa za live recording. Turizera ko bizasohoka bimeze neza kandi bizamukura ku ntambwe imwe bikamugeza ku rundi rugezo. Imana ikomeze imugire neza Divine, kandi turamushigikiye cyane, turamukunda cyane. Imana ikomeze imugire neza. Ku mwanya wa mbere, umwanya wa mbere ni umukobwa ukiri muto, ni umukobwa witonze, ni umukobwa ukunzwe n'isi yose, si Bujumbura gusa. Ni umukobwa ukunzwe n'abantu batari bake mu bihugu byumva ururimi rw'ikinyarwanda n'ikirundi n'ikinyamurenge. Ni umukobwa ukunzwe cyane, ni umukobwa uri hiti, n'abatumva ururimi bumva ijwi ryiwe bagafashwa bakamukunda. Ni umukobwa ushoboye, ni umukobwa uri hiti hano mu gisagara cya Bujumbura. Please, wowe uri kunkurikirana ndagusaba ijambo rimwe, uwo mukobwa uze gufora, uze gutomboresha, umenye ngo uyu mukobwa ninde, uze kutwandikira muri commentaire uvuge ngo uyu mukobwa ni uyu, nta wundi. Uvuge ngo uyu mukobwa, uyu batavuze, uyu bavuze kuko mvuze ibimuranga byose. Ni umukobwa ufite igikundiro, ni umukobwa ukunzwe n'abatari bake kuri ino si, ni umukobwa mwiza, ni umukobwa witonze. Uwo ninde? Ndagusabye guys, wowe wankurikiranye, Imana ikomeze guha umugisha, Imana kwiteho. Utarakanda sabone aho hepfo wakanda kugira ngo tuzukomeze tubane. Nibashima nk'ibisanzwe, Imana ikomeze guha umugisha. Reka tuzohure ubutaha, kandi ndizera ko turaza kureba muri comment. Vraiment s'il te plaît, abantu mudusubize uyu muntu twavuze uko ateye n'uko asa n'uko ameze n'ibikorwa byiwe, mutubwire ngo ninde. Murakoze, Imana ibaho umugisha, mukomeze mugire ibihe byiza.